Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka butangirana no kuvuka kwa Yesu. Hanyuma Luka atwereka uburyo Yesu yari Mesiya wa Isirayeli, waje atangariza abakene inkuru nziza y'ubwami bw'Imana, n'uburyo ari umuhanuzi nyakuri w'Imana muri Isirayeli. Muri iki gice gikurikira, Yesu ajyana n'abigishwa be mu rugendo rurerure bagiye Yerusalemu, aho bazahura n'ibihumbi by'Abisirayeli mu kwizihiza iminsi mikuru ya Pasika. Aha, Luka arashaka ko uru rugendo ruva ku musozi rugana Yerusalemu rukwibutsa urugendo rurerure rw'Abisirayeli kera. Ku bwa Mose bavuye ku musozi Sinayi bajya mu gihugu cy'isezerano. Nuko nyuma umwami Dawidi yubaka Yerusalemu iba umurwa wabo mukuru. Nuko rero aha Luka agaragaza Yesu nka Mose mushya usubiramo isezerano Isirayeli yagiranye n'Imana, kandi nka Dawidi mushya uteranyiriza abantu hamwe ngo babeho bari munsi y'ubutegetsi bwe. Ubwo Yesu yahagurukaga, yohereje bamwe mu bamukurikiraga baramubanziriza kugira ngo bamutegurire ahantu hashya ho kugenderera. Hanyuma Yesu arahagera, atangaza ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, kandi ahamagarira abantu kumukurikira no kwinjira muri iki kintu gishya Imana yari igiye gukorera muri Isirayeli. Hari inyigisho nyinshi n'imigani byo muri iki gice, by'umwihariko ku byerekeye uburyo gukurikira Yesu bizakwemeza kongera gutekereza neza ku mafaranga yawe, uko ukemura amakimbirane n'uburyo ufata abakene. Muri buri mujyi Yesu yaharemaga imiryango y'abantu bari kwiga kubaho mu buryo bushya rwose, kugira ngo umururumba uhinduke ubuntu n'uburakari buhinduke kubabarira. Kandi muri iyi miryango ya Yesu abanyamahanga bose bakaba bahawe ikaze. Yego, iyi ni inkuru nziza ku bakene. Iyi ni imwe mu nsanganyamatsiko z'ingenzi za Luka. Koko uzayisanga hirya no hino muri iki gice. Yagiye akiza abantu bari bahejwe, yegeraga indaya, abakoresha b'ikoro yarabasangaga akabiyegereza. Abo nibo bagize ubwami bwa Yesu. Uko ariko abakuru b'idini muri Isirayeli babireba ndetse batangira no kumujora. Niba koko ari umuhanuzi uva ku Mana, kuki yakira abanyabyaha akanasangira nabo? Ni koko iki gice gisomeka nk'intambara y'ibirori. Yesu azanamo iby'ibirori by'abasangira nk'ikigeranyo cy'uburyo ubwami bw'Imana bwaje nk'ubw'abarwayi n'abakene, abantu batashobora kugira icyo bamwitura. Yesu yitabiraga n'ibirori hamwe n'abakuru b'idini muri Isirayeli. Nuko nanone Yesu yabanengaga kuba barahindutse agatsiko k'abirasi baheza abandi, ariko ntibasobanukirwe, maze abacira umugani uzwi cyane uvuga ngo hari umugabo ufite abahungu babiri. Umuhungu mukuru akaba yari umwizerwa kandi yubaha se, naho umuhungu muto akaba ikirara. Yigize icyigomeke kandi yakimiya ku murage we kugira ngo yigendere mu gihugu cya kure, maze awayishe mu birori ndetse n'ubugori. Hanyuma mu gihugu yagiyemo haba inzara, amafaranga aramushirana, nuko yiga gusabiriza, aragira ingurube z'umuntu. Amaze gusonza cyane ashaka kurya ibiryo by'ingurube. Ageze aho niko kwibwira ati, niba ngiye kuba umugaragu nshobora no gutaha ngakorera data, nibura ntabwo nzaba ndya ibiryo by'ingurube. Nuko afata urugendo asubira iwabo, agenda asubiramo ko azasaba imbabazi. Ubu se azi neza ko umuhungu we atarokotse inzara, ariko rero umunsi umwe abona umuntu aza aboneje iyo mu rugo. Uwo ni umuhungu we, ntabwo yapfuye. Nuko se yiruka amusanganira, aramuhobera, aramusomagura hose. Umuhungu atangira ijambo rye ati, data, sinkwiriye kuba umuhungu wawe, ahari nifuzaga kuza maze nkagukorera. Ariko mbere y'uko arangiza sahamagara abagaragu be ngo bajye gushakira umuhungu we ikanzu nziza, inkweto nshyashya n'impeta nziza cyane. Bagombaga no gutegura ibyo kurya byiza kubw'ibirori, kiba igihe cyo kwishima. Noneho mu mugoroba w'uwo munsi mukuru we arataha avuye gukora mu murima umunsi wose, maze asanga murumuna we w'ikigwari wari umaze igihe kinini yarabuze yatashye. None abantu batumiwe mu birori. Ararakara kandi bitekerezeho, yabereye se umwizerwa iyi myaka yose, ntabwo yigeze ategurirwa ibirori nk'ibi. Hanyuma uyu mwana w'igisebo ku muryango aje mu rugo, none bagiye kumwishimira. Biteye ishozi yanga kujya mu birori. Nuko se asanga mukuru we hanze, maze aramubwira ati, mwana wanjye usanzwe mu muryango wacu, ibintu byose mfite ni ibyawe, ariko twagombaga kwishimira murumuna wawe kuko yari yarazimiye none yabonetse. Yari yarapfuye ariko ubu ni muzima. Yesu yashakaga ko abakuru b'idini bita ku banyamahanga uko Imana ibitayeho, nk'abahungu n'abakobwa bari kurokorwa bakuwe mu rupfu. Umuryango w'ubwami bwa Yesu wafunguriwe uwo ari we wese. Ikintu cyonyine gisabwa kugira ngo winjire ni ukwicisha bugufi no kumenya ko ukeneye imbabazi z'Imana. Kubera iyo mpamvu kwanga Yesu n'abakozi be ko bakuru b'idini mu by'ukuri ni ukwanga Imana ya Isirayeli. Abakuru ntibashakaga ibi byose. Nuko rero mu gihe urugendo rwa Yesu rwarimo rugana ku musozo, amakimbirane yabo arushaho gukara. Rwose agiye kugenda yerekeza Yerusalemu ku bwa Pasika, mu gihe bo bateguraga kumwambura ubuzima. Ibyo rero nibyo igice gikurikira cya Luka kibandaho.